Amen. Haleluya, haleluya. Ijambo ry'Imana muri Zaburi ya 35 umurongo wa 28. Kandi ururimi rwanjye ruzavuga gukiranuka kwawe, ruzavuga ishimwe ryawe bwire. Asubiremo. Kandi ururimi rwanjye ruzavuga gukiranuka kwawe, ruzavuga ishimwe ryawe bwire. Imana ishimwe. Haleluya. Yego. Haleluya, haleluya. Mbega urukundo rw'Imana yacu ntawarondora uko rungana. Rusumba ukwezi kandi rusumba izuba, ikuzimu naho rugerayo. Rwatumye Yesu aza mu isi yacu rw'indushya turuhure, na cya kirara cy'inzererezi rwatumye se acyakira. Imana ishimwe. Mbese urukundo rw'Imana yacu rwagereranywa n'iki? Mu ijuru n'isi baruririmbe kandi kugeza iteka ryose. Shoy. Ingoma zose zo mu isi yacu zijya zihita zishiraho. Abanga Imana ntibayisenge bazapfa bose be kwibukwa. Nyamara urwo rukundo rw'Imana yacu rutagira akagero, urw'idukunda twabari mu isi nirwo rutazashira. Amen. Inyanja zose zaba nka wino, ijuru rikaba impapuro, ibyatsi nabyo bakabigira byose uducumu tw'abanditsi, ab'isi bose bakandikaho iby'urukundo rwayo. Ntibabimara kandi ntibyakwirwaho, ahubwo hakaba inyanja arizo. Urwo rukundo rw'Imana rurakomeye cyane. Yego. Tambira Imana irakora yo kabyara abahungu n'abakobwa, kandi Imana ibiri mu kazi kose iturwanira uko bwije n'uko bukeye. Kandi uko ikunda umwana wayo, njye niko inkunda ntakwiriye. Nari umugome nuko ima Yesu ngo ambambirwe ku musaraba. Nubo yacunguje ayo maraso, nzi yuko nanjye ndimo. Nzajya ndirimba urwo rukundo rukwiza isi yose. Amen. Yego. Urukundo rw'Imana yacu ni rurerure cyane. Ni narwo rwatumye Yesu ajya ku musaraba kugira ngo twebwe ducungure.
Gutsindira Imana bikuraho imikushi myinshi, bikuraho intambara n'ibibazo, imyaku n'ibindi byose karande birasunika bikigiza hirya. Kubyinira Yesu bitanga amahoro, yego, kandi amahoro Yesu abantu be ntagira akagero, ntarondoreka, ajya ahumuriza abayafite, kandi n'utayata ntabwo wayakurwaho. Haleluya! Komeza wiringire Imana, ujye uyiringira. Uwiringira ntabura amahoro, uwiringira Imana yacu ntabura amahoro. Abo Yesu arindisha amaboko ye nta mubisha ubasha kubageraho. Kandi nta maganya abasha guhagarika imitima irindwa n'Umucunguzi. Amen. Ibyishimo byose n'ibyago byacu biva mu rukundo rw'Umwana w'Imana. We gushidikanya, jya uyiringira, kandi ntiyahemukira uyizera atyo. Haleluya! Urukundo rw'Imana yacu nirwo rwatumye tubuku na cya kirara cy'inzererezi, rwatumye se acyakira. Nawe ngwino utambire Imana kubera imirimo n'ibitanga